Bashuhuje twongeye kubegereza muri uyu mugoroba tutaramane abantu badukurikiye n'iby'igiciro kuba Imana yaturongeye uyu mwanya kugira ngo twongere gutaramana n'Imana. Dushimiye turahera ku ruhande rwo hirya, dushimiye uriya mukozi w'Imana bamwita Professor ni Professor bamwita Godwin, turamushimiye cyane, turamwakiriye n'ikaze muri uru rusengero. Ni urusengero tujya tuza twumva ubwiza bw'Imana mu buryo bw'indirimbo. Turashimira umucuranzi wacu nawe ajacuranga ikidari neza, turamushimiye, bamwita Zimurinda. Turashimira kubanga bw'ibyuma kuri kamera Yves, nawe turamushimiye cyane kuba yadutekerejeho akaturongera uyu mwanya. Twari turimo kwegereza abantu, kadutangire n'icyanditswe kiri mu Banyatesalonike ba mbere 5:18 haravuga ngo mushimire Imana uko byamera kose kuko ari byo ibashakaho mwebwe abari muri Kristo Yesu. Twaje gushimira Imana muri uyu mugoroba kuko ari byo idushakaho twebwe abamenye Yesu Kristo. Amen. Icyo cyanditswe tugiye gutangiriramo tugisengeremo mu mwanya muto, niturangiza tuze kwegera Imana mu buryo bw'indirimbo. Mana, turagushimiye uyu mugoroba mwiza waturongeye kugira ngo tubashe guhimbaza izina ryawe, tubashe kuvuga bukeya kuri Yesu Kristo wadupfiriye ku musaraba, tw'abanyabyaha tutari dukwiriye. Turagushimiye Mana, turagushimiye. Imitima yacu iranezerewe muri uyu mwanya. Abantu bose badukurikiye babashe gufashwa n'izi ndirimbo Mana. Abantu bose badukurikiye babashe gufashwa n'izi ndirimbo. Abantu bose badukurikiye izi ndirimbo zigeraho zibavana, zigeraho zibashyitsa mu izina rya Yesu Kristo. Mana, turakwereka databuja abantu bose bari buze kubona ubu butumwa bwo mu ndirimbo bugire Mana databuja ahantu bari bubashyitse. Mana, turakwinginze ngo ukomeze turemere ibihe byiza Mana, turemere ibihe byiza mu izina ryawe Yesu Kristo. Amen. Dushimire Uwiteka ahera hiwe, niwe waturemye twese turabe ubwoko bwe, turabe ubwoko bwe. Dushimire Uwiteka ahera hiwe, niwe waturemye twese turabe ubwoko bwe, turabe. Haleluya. Dushimire ahera hiwe, niwe waturemye twese turabe ubwoko bwe, turabe. Wakoze Mana we, turabe ubwoko bwe, turabe ubwoko bwe. Turirimbira Uwiteka indirimbo zishimwe, niwe waturemye twese turabe ubwoko bwe, turabe ubwoko bwe, turabe ai ubwoko bwe, turabe ubwoko bwe, turabe Mana ubwoko bwe, turabe ubwoko bwe. Turagushimiye Mana nyiribihe, turagushimiye Mana, turagushimiye ubwoko bwe Mana we, turabe ubwoko bwe, turabe
ubwoko bwe turabe ubwoko bwe. Haleluya, amen, haleluya. Ushimiye Imana n'ukuri ngo turabe ndetse turabe ubwoko bwe. Bwana asifiwe, amen. Yes, niwe waturemye twese turabeyo ubwoko bwe turabe ubwoko bwe. Niwe waturemye twese turabe ubwoko bwe turabe ubwoko bwe. Data we niwe uhimbazwe Mana ngira ibihe, uhimbazwe byiringiro bizima bidakoze isoni. Ayiwe yoyo turabe ubwoko bwe turabe ubwoko bwe turabe ubwoko bwe. Bwana asifiwe, amen. Dushimire Uwiteka ahera, niwe waturemye twese turabe ubwoko bwe turabe turabe ubwoko bwe turabe byiringiro bizima Mana Yesu turabe ubwoko bwe Mana we turabe ubwoko bwe. Yes, haleluya, himbazwe Mana byiringiro bizima, uhimbazwe ko databuja waturemereye iki kigoroba kugira ngo tubashe kugutaramira Mana. Izumorera Yesu naho nabikwiza kuva mu Mana we mushaburi rusi. Data we naona kwandika iby'umorera Yesu naona bikwiza, naona kwandika iby'umorera Yesu naho twabikwiza Mana we uhimbazwe Mana we. Naona kwandika iby'umorera Yesu naona bikwiza. Usibanganya we usibanganya amateka mabi umindura musha. Mana isibanganya amateka mabi ku buzima bwawe, isibanganye mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo ubona bidakunda Imana ibisibanganye muri uyu mugoroba. Sibanganya amateka mabi umindura musha. Mana we sibanganya amateka mabi umindura musha we. Naona kwandika iby'umorera Yesu aho twabikwiza byiringiro bizima we. Ayiwe naona kwandika iby'umorera Yesu naona bikwiza kandi naona kwandika iby'umorera
ndabona bigwiza usibanganya amateka mabi umindura musha kandi sibanganya amateka mabi Mana ku buzima bwacu sibanganya za karande mu izina rya Yesu umindura musha haleluya kandi usibanganya amateka mabi umindura musha haleluya haleluya utukuzwe Imana isibanganya amateka mabi ku buzima bwacu ku buzima bwawe ku buzima bw'urubyaro wabyaye ku buzima bw'umuryango ndiyo sibanganya we sibanganya amateka mabi umindura musha sibanganya we sibanganya amateka mabi umindura musha wanguye kure mu mwijima ushira habona haleluya haleluya Imana dukuye kure twabanyabyaha twarabo kurimbuka amen maze itwoherereza umwana wayo Yesu Kristo ngo azadupfire amen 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 urukundo rwayo n'urukundo rw'inshuti yanjye rwatumye mfira n'urukundo rw'inshuti yanjye rwatumye n'urukundo Mana we n'urukundo rw'inshuti yanjye rwatumye mfira n'umugisha ukomeye ukomeye kumenya Yesu amen kandi gatero kayo karavuga ngo bamubambye umwana w'intama kugira ngo abindurwe n'umugisha ukomeye kumenya ariko Yesu bamubambye umwana w'intama kugira ngo abinduru n'umugisha ukomeye kumenya Yesu haleluya haleluya ikindi yahagaze mu cyimbo cyacu mu cyimbo cyawe mu cyimbo cy'abo wabyaye yahagaze cyimbo cyanjye mu rubanza rw'ibyaha byanjye n'urukundo rw'inshuti yanjye rwatumye mfira yahagaze kandi yahagaze mu cyimbo cyanjye urubanza rw'ibyaha byanjye n'urukundo rw'inshuti yanjye rwatumye haleluya Mana we amen izahabu niyaguzwe
by'igiciro. Haleluya, haleluya, amen. niyaguzwe izahabu, niyaguzwe z'igiciro, niyaguzwe, niyaguzwe izahabu, niyaguzwe z'igiciro. Haleluya, haleluya. Yesu, Yesu, tugiye kuvuga Yesu bwakwira. Bwana asifiwe. Bwakwira. Akarimbo kavuga ngo yatwaye ibyaha yatwaye ibyaha byanjye ntongera kuba mushya. Yatwaye ibyaha byanjye ntongera kuba mushya. Yatwaye ibyaha byanjye ntongera kuba mushya. Nongera, nongera kuba mushya. Nongera kuba mushya. Nongera, nongera kuba mushya. Mana weyo, nongera kuba mushya. Yatwaye, yatwaye ibyaha byanjye nongera kuba mushya. Yatwaye, yatwaye ibyaha byanjye. Mana we, Mana ziringiro bizima we, kuba mushya we. Nongera kuba mushya. Nongera kuba mushya. Nongera, nongera kuba mushya. Nongera weyo kuba mushya. haleluya, Haleluya. Yesu Kristo ntabwo twamuvuga ngo tumurangize, ntabwo twamuvuga ngo tumurangize. Ni mugari, Ni mugari cyane, Mugari cyane. mugari cyane. ngaho mpimenye sibyitaho, ntiyacitse intege, yakomeje yakomeje kunkunda cyo. Yesu yankunze, Yesu yankunze ntaramumenya, aho mbimenyeye simbyitaho, ariko we ntiyacitse intege, yakomeje Mana byiringiro bizima we, kunkunda cyo. Mana we, Yesu yankunze ntaramumenya, Mana waradukunze tw'abanyabyaha, aho Mana we, mbimenyeye Mana we. simbyitaho, ariko we ntiyacitse intege, yakomeje kunkunda cyo. Rimwe na rimwe, rimwe na rimwe njya nyoba inzira, nibwira ko ndi mu murongo. haleluya, Nkajya kure y'amaso y'Imana, nkasayisha Mana we, nkiyanduza. Nkajya kure, nkajya kure y'amaso y'Imana, nkasayisha nkiyanduza. Ariko we nantera umugongo, ahora ari maso ku bwanjye, kugira ngo
Mana tugenze gute Mana n'urukundo n'imbabazi Mana we watubereye urwugamo himbazwe Mana we nitwabona uko tubivuga watubereye urwugamo Yesu nitwabona uko tubivuga watubereye urwugamo Yesu nitwabona uko tubereye ubwugamo bwacu Mana byiringiro bizima we watubereye urwugamo Yesu nitwabona uko tubivuga imvura yaraguye imivu iratemba ntibyatembana mu buzima bwanjye imvura yaraguye imivu iratemba yoyo ntibyatembana haleluya yewe Mana we turafashwe no yashitse neza haleluya haleluya hari akandi karirimbo ka United Brothers Imana ibaha imigisha myinshi n'ukuri karavuga ngo kuba tugejeje aya magingo icyo twataze ntacyo twakoze kuba tugejeje aya magingo ntacyo twatanze ntacyo twakoze haleluya kuba tugejeje aya magingo ntacyo twatanze ntacyo twakoze kuba tugejeje aya magingo ntacyo twatanze ntacyo twakoze haleluya haleluya kuba turiho duhumeka umwuka w'abazima kuba nawe uriho ntacyo twatanze ahubwo barongeye baravuga ngo n'ubu bugeretse twagiriwe n'Uwiteka Imana n'ubu bugeretse ku bundi twagiriwe n'Uwiteka Imana n'ubu bugeretse ku bundi twagiriwe n'Uwiteka Imana haleluya haleluya turirimba kandi warinze imiryango yacu Mana we ntacyo twakuranye muremyi nubwo intambara zabaye nyinshi wakomeje kutubera Imana warinze imiryango yacu Mana haleluya ntacyo twakuranye muremyi nubwo intambara zabaye nyinshi wakomeje kutubera Imana niwe ukwiriye amashimwe niwe wabikoze niwe ukwiriye amashimwe niwe wabikoze niwe ukwiriye amashimwe niwe wabikoze haleluya haleluya Imana nikwiriye amashimwe n'ukuri uzo yakoze
haleluya haleluya. imana nikwiriye amashimwe kuvana mumenya sinicuza yakoze bikomeye nahashimwe haleluya haleluya. kuvana mumenya sinicuza yakoze bikomeye nahashimwe ibyo yakoze ibyo yakoze nibyo nishimira yurambuye ikiganza cyawe uhaza zare yurambuye ikiganza cyawe uhaza mana we ibyaremwe haleluya haleluya imana irambura ikiganza iwawe ihaze kwifuza kwawe muri uyu mugoroba haleluya haleluya. umuremyi wanjye ni bwiza yakoze ibikomeye nashimwe umuremyi wanjye umuremyi wanjye ni mwiza yakoze ibikomeye nashimwe turagushimiye mana turagushimiye agace kavuga ngo damburu kuboko kwawe mwami mana yanjye buburi kiganza cyawe uhaze ibivi wawe haleluya haleluya ongera ugasubire aho kuboko kwawe mwami Yesu Kristo mana uhaze kwifuza kwacu mana bumburi kiganza cyawe uhaze ibivi wawe iyo urambuye ikiganza cyawe uhaza ibyaremwe iyo urambuye ikiganza cyawe uhaza ibyaremwe haleluya ariko mana turataramye iyo urambuye ikiganza turataramye we turataramye kandi izi ndirimbo ntabwo turimo kuririmba ngo abantu batubone turimo kuririmba ngo abantu babashwe guhazwa n'izi ndirimbo. Izi ndirimbo zibashe kubafataho abaremerewe n'ibibazo n'intambara babashe guhumurizwa n'izi ndirimbo. Haleluya amen. niba hari icyo Imana yavuze ku buzima bwawe hagarara ku musozi n'ukurizo bishitsa ipfa kuba ariyo yabivuze ihora ariyo kwizerwa nishobora kwivuguruza n'ukurizo bishitsa
haleluya. Niba ari cyo Imana yasezeranye nawe, irinde kuva mu masezerano gusa, kuko nimba ari cyo yavuze naho uzatinda izagisohora. Amen. Amen. Ako karirimbo kanyishe cyane. Akumusozi nukuri zabishitsa, ipfa kuba ariyo yabivuze, ihora ariyo kwizerwa, nishobora kwivuguruza, nukuri zabishitsa. Muhumure, dufite Imana ikomeye, idashobora kwirengagiza amarira y'abera. Ibihe ntibizashobora gukuraho icyo yavuze, nizimenye iherezo kandi ihagaze bitangiriro. Haleluya, haleluya. Imana nijya imenya iherezo kandi ihagaze ku itangiriro. Ibihe ntibizashobora gukuraho icyo yakuvuzeho, nijya imenya iherezo kandi ndani ya gari. Haleluya, haleluya. Humura wowe gusa, humura. Imana irakuzi, ntabwo yigeze kwibagirwa, irakuzi, ntabwo ijya yanga abayo. Waramamagaye izina nanjye mbitaba. Mana we, uri ku Imana. Waramamagaye izina nanjye mbitaba. Haleluya. Waramamagaye izina yo nanjye mbitaba. Waramamagaye. Uduhamagare ma, uduhamagare muri mugoroba, turakwitabye Mana we. Imitima yacu yongera kunezerwa Mana kubwiza indirimbo. Waramamagaye izina yo Mana we nanjye nditaba. Kuba mfite Yesu bigeze gute Mana we? Kuri mfite ubugingo busha, nta kintu na kimwe cyabura ku mwami wanjye Yesu. Nta kintu na kimwe cyabura ku mwami wanjye Yesu. Haleluya, haleluya. Mana we, turanezerewe n'ukuri, turanezerewe. Kandi abantu n'ukuri kw'Imana badukurikiye baze gufashwa n'izi ndirimbo, imitima yanyu ize kunezerwa, inezerwe, munezerwe, kuko kuba muri Yesu nibyo bya mbere, ibindi byose ngo ni inyongera. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ibindi byose ni inyongera, icya mbere ni ukumenya Yesu Kristo. Gutora Yesu Kristo ukamufata gutya, nibyo rufunguzo by'ibintu byose. Amen. Hari akandi karirimbo, numvise ijwi riragurura mu matwi yanje, rimbwira ko rimamagara. Haleluya. Ijwi riguhamagare muri mugoroba. Wongera ubona Imana. Sinzi ukuntu kari kaje. Kuri abantu bajya bandika Imana ijya ibaha imigisha.
ijya ibaha imigisha myinshi cyane. Ambasadazi yaranditse irongera avuga ngo iyo dusinziriye tumera nk'abapfuye, mu gitondo tugihumeka twongera kuba bazima. Ni gahunda yayo dushime ubwo nitugirira. Biratangaje cyane iby'Imana idukorera, ariko ikibabaje ntitujya tubyitaho cyane. Nyamara Imana nziza ni wema kuturengera. Nyamara Imana nziza ni wema kuturengera. Haleluya, haleluya. Abari mu mihanda natwe tugiye kuvanga mu kanya, duce kandi mu nzira tugende ku binyabiziga. Haleluya. Yarongeye irabahumuriza iravuga ngo mu mihanda tugenda urupfu turagendana, tekereza uko ugendagenda wibuke iyamanuka. Nshuti mbwira uko wabigenje Mana we, ngo bibeho ukire. Bwana sifiwe. Mu mihanda tugenda we urupfu turagendana, tekereza uko ugendagenda wibuke yamanuka. Nshuti mbwira uko wabigenje ngo bibeho ukire.